Bihe byiza kuri mwese mwahisemo kurikira BTN TV muri aya masaha. Uyu ni umwanya tubagezaho amakuru, akaba ari amakuru aza kwibanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira. Mu murenge wa Gataraga mu karere ka Musanze, abaturage baratabariza umubyeyi n'abana be babiri bamaze igihe baba mu nzu imeze nka nyakatsi igiye kubagwaho. Iyo ni nyakatsi kandi twohora kumva ku maguru ko aha ni nyakatsi zakitse. Nayibamo narara no kugasoza. Musaza wanje nta mama nta data nta hepfo no haragura. Na umurenge wa Gatenga mu karere ka Kicukiro umugabo yahisemo kwahukana ngo kubera umugore wamaze icyumweru yaranze ko batera kabariro. Nese ubu ngubu nimba umukunzi ukamushaka ukamutwara ngo uramukeneye umwifuzaho icyo wifuza wowe ubwe ku giti cyawe. Genda umugabo nagiye gupagaza ubwo urumva je naza nkahinduraho iki. Namba guhunga kugira ngo mugire umutekano wanjye. Mu murenge wa Cyanzarwe mu karere ka Rubavu baravuga ko bamwe mu bayobozi b'inzego zibanze bahisha imwe mu bibazo by'abaturage birimo abarwaye amavunja. Inzego zo hasi ariko inzu zijya zirengereraho zigaharanira inyungu zabo. Ikaze makuru ku buryo burambuye na makuru mugiye kugezweho nanjye umufasha Fabiola nkaba ndi kumwe na Ferdinand ku buhanga bw'ibyuma tubahaye ikaze. Dutangira na makuru twabateguriye kuri uyu wa gatanu. U Rwanda rwizihije umunsi w'umuganura. Abageze mu zabukuru mu karere ka Rusizi bo baravuga ko hari ibihingwa birimo ibikoro, amateke ndetse n'urutoki biri kugenda bikendera ku buryo bafite impungenge ko mu bihe bizaza ngo bazajya baganura ibyo mu mahanga. Nyamara umuganura hari umuco gakondo. Inkuru irambuye na Akimana Ernest. Urugero n'uyu murenge wa Nkungu wari ikigega cy'ibikoro, amashaza ndetse n'ibitoki. Nyamara ushobora kuzenguruka umudugudu utabonye insina zirenga icumi. Bamwe mu bakuze bavuga ko bakoreshaga mu muganura izi mbuto zari ziganjemo ndetse n'urwagwa, cyakora ubu ngo ntibikiboneka. Icyagiye kiba ndi ya mbuto ya kera y'ibikoro izibagirana n'amateke y'Abanyarwanda yo ntabwo bizongera kuboneka. Sanzagwa ntabwo zikiboneka. Ibikoro ntibikiboneka. Ntabwo inzoga zimeze neza. Ibitoki ari bikeya, ababyenga bakoresha biriya byini by'imisemburo bagashyira ibintu by'imisemburo, ubaya ntabwo ari inzoga inzoga zari za kera. None nyine benshi ntitugihingayo, byaracitse nyine, ubwo byaracitse kubera batagihingayo. Ikintu basigaranye rero ni ngiyo myumbati, bahinga ibishyimbo nyine bakarya. Ikintu ahubwo natwe tukibazaho, kuko biriya bintu biri kugenda bisatira ibiryo by'abazungu, ibyacu bikibagirana. Tukibaza ngo mbese ko Abanyarwanda abana bacu ku muco wacu uri kugenda utakara uzagaruka gute? Tukareba ngo uretse ko ubutaka buhari bwahingwagaho biriya bintu, kuki ibi bintu biri kugenda bikendera? Bakaba bafite impungenge zo kwadakozwa ubushakashatsi ngo ibi bihingwa byongere bigarurwe, bajya baganura ibiturutse mu mahanga, kandi kuganura ndetse no kuganuzanya ari umuco wa Kinyarwanda. Twumva nk'abashakashatsi ibyo bintu bashaka uburyo byagaruka mu gihugu cyacu cy'u Rwanda, kugira ngo bari abana bacu n'imineke batangiye kuyibagirwa, umutobe batangiye kuyibagirwa, ayo mateke batangiye kuyibagirwa, ibyo bikoro batangiye kubyibagirwa. Ubu abana bari gutangira kumenya iki umuceri, ibyitwa n'ibindi biryo bindi birimo bya kizungu. Tugera dusatira dufite umuco w'abazungu wacu tukawubahirwa. Tufite impungenge cyane ko ibyo byacu bya Kinyarwanda bari kugenda babyibagirwa. Mu bihe bitazwi umuganura twebwe turaba tuzanavaho nta bihe biri kugenda byerekeza, tukaba n'abana bacu batazawibuka ngo bawumenye. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Nkungu Habimana Emmanuel avuga ko ari gahunda yo guhinga ibi bihingwa kuko ngo byari byarabaswe n'indwara zirimo kirabiranye, ku buryo bizeye ko ibi biri kugenda bikendera bizongera bigahingwa. Ngo nyuma y'uko tumaze gusesengura neza ibihingwa byari biberanye n'ubutaka bwacu ndetse n'ibisigaye bihingwa, maze kugaragara ko insina inyinshi zimaze gucika kubera indwara ya kirabiranya. Hari n'ibihingwa bitakigaragara, amateke, ibikoro kandi nabyo byaraheraga. Nyuma rero gusuzuma impamvu ya mbere hari indwara ya kirabiranya yaduciye cyane cyane ku nsina. Hari n'indi ndwara inaha tukunda kwita tsindika yatumye amateke atakiboneka. Ariko noneho hakaba hari n'ubuhinzi butuma ubuhinzi bw'icyayi kandi icyayi gikamura ubutaka cyane. Mu gushyira hamwe n'abaturage ndetse n'abahinzi twafashe ingamba zo kugabura ubutaka bwacu dukurikije ibihingwa bihaberanye.
cyane cyane mu gukemura ikibazo cya kibabiranya hari ingamba leta yashyizeho natwe nizo tugomba kubahiriza harimo kubanza kureba haberanye n'urutoki tukabanza tukarimbura insina zari zirwaye dukurikije uko amabwiriza ameze hashira igihe twihaye nibura cy'imyaka itatu indwara imaze gushira mu butaka tugashyiraho gahunda yo kuvugura urutoki ama ibijyananye n'amateke ndetse n'ibikoro nibyo abaturage barabikeneye hari ubutaka batigeze babihingamo mbere dushaka kubugeragerezaho umuntu mwaka umuganura no muhango nyarwanda wizizwa buri wa gatanu wa mbere w'ukwezi kwa kanama aho abanyarwanda bizize ibyo bagezeho mu buhinzi ubworozi ndetse n'uburumbuke gukomera kuri uyu muhango no gusigasira umurage w'u Rwanda kuko umuganura ukubiyemo indagagaciro zirimo kwishimira umusaruro gukunda umurimo ndetse n'igihugu Akiman Ernest BTN TV inkungu mu karere ka Rusizi Harakoze Hakimana Ernest reka dukomereze amakuru twabateguriye mu ntara y'Amajyaruguru aho bamwe mu baturage batuye mu murenge wa Gataraga mu karere ka Musanze bari gutabariza umubyeyi witwa Bimpaye Masengesho ndetse n'abana be bagera kuri babiri aho bamaze igihe baba mu nzu imeze nka nyakatsi ikabigiye kubagwaho Mujye kwa n'ubuyobozi bw'uyu murenge wa Gataraga bwo butangaza ko bugiye kwegera uyu muturage ukareba niba bwamwubakira cyangwa se ukaba mumukodeshereje reka byinshi kuri inkuru tubibaze Gaston Irembere Abimpaye Masengesho ni umubyeyi w'abana babiri akaba atuye mu mudugudu wa Gatinduri akagari ka Rungu umurenge wa Gataraga wa karere ka Musanze uyu mubyeyi aravuga ko amaze imyaka isaga ibiri we n'abana be bibera mu nzu imeze nka nyakatsi yabasaziyeho ikabigiye no kubagwaho kubera ko yashaje igahengama hanyuma yaburuka abigenza akayitega inkingi kugira ngo idahirima ikibazo mfite njewe ni uko ndi umuntu utishoboye nkaba nibanaga nkaba n'inzu igiye kungwaho nkaba ntakiraga ubuyobozi nka ndi kubasanganisha ikibazo mfite ntagira icyo bakivugaho uko nta mabukwe uri hano hafi ngo mvuge ngo ndagenda mutakiri byanje nta mabukwe ntaki nta musaza wanje nta mama nta data nta hepfo no haraguru abo mfite hepfo no haraguru rero nimwe buyoboze uyu mubyeyi kandi aravuga ko hari ubwo we n'abana be barara hanze cyane cyane mu gihe cy'imvura kuko bahora bikanga ko iyo nzu igiye kubagwaho dore ko niyo uri muri iyo nzu uba wibereye nko hanze kuko inkuta zayo zisose nk'ibyatsi nabyo byashaje Imvura iguye kenze nko kusanganira umuturanyi akandiza umutaka akaba arigo nirogosa namba sinjewo n'abana banje tukasohoka tukareba nk'igiti twikingamo nuko mbayeho kaba ndi kuvuga ndi n'ibisimba bwabyo byaza bikangurura none nkaba ndi kubasaba ndi ku inzu nagiye no kungwaho kandi nkaba ndafite uwo mbitakira none ndi kugira ngo mube mwangwanaho muri nk'ubuyobozi bwigiriye hejuru Uyu mubyeyi kandi aranavuga ko iki kibazo cyatahwemye kukigeza mu nzego z'ubuyobozi ariko agategereza ko yazubakirwa nk'abandi bose batishoboye agaheba durekana hamya ko bamwe mu bayobozi b'inzego z'ibanze bajya bamusaba ruswa kugira ngo ashyirwe ku rutonde rw'abazubakirwa akayibura ahakaba ari hahera asaba ko yatabarwa amaze kubakirwa nk'abandi bose batishoboye bipfiraga muri mu mudugudu kugira ngo banyandike babyohereze ariko ntimbone bari kubyohereza bigapfira mu mudugudu uko uri kubona nanjye uko mpagaze n'uko ndi rukundeba bigaragare ko ari ruswa n'ababuriye kuko yomba nyifite nanjye mba narubakiwe nk'abandi abaturanye n'uyu mubyeyi nabo baravuga ko ubuzima bwe n'abana be burimo kaga gakomeye kubera inzu babamo imeze nka nyakatsi yabasaziyeho kabigiye no kuzabagwaho aho babasabira ko batabarwa vuba kuko ngo bari mu kaga gakomeye iki kibazo natwe caraturenze kuko ntiwabona umuturanye ari mu nzu imeze guca ngo uvuge ngo hari ikini wamufasha nk'umuturage ku buyobozi bwo bagiye ico bumufasha haba kumwubakira kumboka mwubakira inzu imeze nk'iyabanda aho yangwa zagwe mu nzu imeze nka gutya yirutwa na nyakatsi no si nyakatsi ko yabaga ihagaze wenda nubwo yabaga isakajwe ibyatsi none indi kaba yenda kugwa hari kubura akantu gatoya urumva atari ikibazo nk'abaturage tukumusabira inkunga yuko leta yamwubakira cyangwa se ikamujana mu mudugudu ahishanzwe ijana bari kugira ngo ubuzima bwe ibukure mu kaga Iyo ni nyakatsi kandi twohora kumva ku makuru ko aha ni nyakatsi zakitse ariko mu mudugudu wa Gatindori ho byanze gucika niba ari ubuyobozi bwo hasi niba ari ubuyobozi bwo hejuru niho twabimenye hamwe b'abanyamakuru mwadukora ubuvugizi mukavuga naho iyo nziri n'umudugudu irimo n'ubuyobozi bukazahigerera iduteye impungenge uri kubona njyewe nto nayibamo narara no kugasoza njye nto nayinjiramo ubuyobozi bw'amana ni burewe uyu muturage wabo ararengana ubuyobozi bw'umurenge wa Gataraga bwavuze ko bugiye gusura uyu mubyeyi kugira ngo burebe imiterere y'inzatu yemo hanyuma be yakubakirwa cyangwa se be yakodeshirizwa ubuzima bwe n'abana be butarajya mu kaga uyu ni Mico Myiza Herimani umunyamabanga nshingwa bikorwa w'umurenge wa Gataraga aho ngaho avuga muri Gatindori n'ubundi hari abandi bari kubakirwa ubwo
nkuko wabibonye tuzavugana n'ubuyobozi bw'akagari turebe ubabare bwe turebe ibyo atunze turebe iyo myaka ye niba ari cyo twamufasha kugira ngo abone inzu hanyuma abe yakubakirwa ibyo tuzabiganiraho tubiha umurongo ufatanye n'ubwo buyobozi bw'akagari n'abandi baturage tuyisubiye tugasanga ifite ikibazo mu by'ukuri yuko ishobora guteza impanuka twanaba tumukodeshereje no ku ruhande aramutse nta bushobozi afite ntabwo twakwemera yuko inzu yagwa ku muntu ubwo icyo nicyo turakigenzura byihuse kubera impungenge abaturanye b'umubyeyi bahora nazuko hari ubwo bazasanga inzu yabaguyeho barasaba ubuyobozi ndetse n'abandi bagera neza kuba batabaruye umuryango hakiri kare mu rwego rwo gukumira batarahasiga ubuzima Gaston Irembere BTN TV Naho bamwe mu baturage mu murenge wa Cyanzarwe mu karere ka Rubavu bo baravuga ko hari bamwe mu bayobozi b'inzego z'ibanze ngo bayishire ibibazo by'abaturage harimo n'abakirwaye amavunja reka byinshi kuri inkuru tubibaze Janvier Kamanzi Semigabo Aba baturage ibi babigarukaho bagaragaza ko inzego z'ibanze kuva ku mudugudu usanga batagaragaza bimwe bibazo byugarije abaturage bigayishwa inzego z'ubuyobozi ziri hejuru inyuma yuko abaturage batujwe mu nzu zubatswe mu mbaho bakuwe mu nkengero z'ishyamba rya Gishwati ubwo bahungishwaga inkangu none kuri ubu amwe muri aya mazu yarashaje adakurungiyeyo usanga yarabaye indiri y'imbaraga ahantu nicaye nige kubona mbona umumama w'umugira neza afata buri muntu aramuhandura ariko ubujya muhanduye nabonye ari ibintu bibabaje cyane amuhandura amavunje byageze nyuma gura n'amamesa ashyiramo n'umuturanyi we kandi we yimutse vuba kuko yaratuye muri Rubavu mbona ari ikibazo gihari ariko ikibazo duhura nacyo kugira ngo aya mavunje abagaragara hano abajyanama b'ubuzima n'abantu babigeranye abantu baturanye nabo ariko ijambo bitagukanika ntago rizashira kuko kugeza ku izisaha n'ahantu hatari umujyanama w'ubuzima ariko kwe ngavuga ishukuri usanga ari ibintu bigoranye cyane ahantu harimo akantu gafite inyungu arahagaragara ariko aho inyungu zitari ntagajya hiteza ngo yumve ibyo bintu yabigaragaze ubuyobozi bwo mu nzego zose nibwo babutwegereye ariko ndibabitangaze kandi nuri hejuru ndibakwemera ngo ufite ububasha agenda avugane nabo kuko ndibabashaka kugira ngo byumvikane baragenda bera bintu bakabihishira kuko bari abaturanyi babo banabizi ikintu kirimo serivisi nziza cyangwa cyageza gahunda cyakura abaturage hasi kikabageza hejuru ntibakerekana ikintu bajya bakunda gukurikirana iyo haratangwa ibinini cyangwa supaneti babizana vuba ariko ndibamenye ngo supaneti barayimanika he cyangwa umuntu bagiye kuyiha wazayishyira he ibyo bintu kugira ngo babitangaze abaturage bari ba rubanda rugufi baciriritse bagira ubuvugizi ibyo bintu ibintu bitarimo inyungu barabikavaringa bakabihisha ariko nge bera bintu nabonye ari ikintu kibabaje cyane Bamwe mu batuye muri aya mazu bagaragaza ko ari abamikoro make kubera umwanda ariyo mpamvu bagirwaho ingaruka zo kurwara amavunja gituma hagaragara amavunja n'ubuzima bukeya no kutagira ubushobozi bwo kushikira ngo ashobore kuja arava naha akirwa yicaye ahanga iyo bya amavunja asa n'ayaje hazaga abantu bagasa n'abagahanduye ariko bikakanga kumva ko bariko yahandura none ko baba bari kubagenda mu baturage sibo bagasanganye bakamuhandura abana rero giterwa n'amavunja n'abana nuko birirwa bari kubwira mu nduza noneho n'ababa n'ababyeyi babo ndaho dukunze kwirigwana nabo tuba twagiye gushakisha imibereho yo twararira ijoro rimwe none siko bigeze none tumaze iminsi turi kudedeba ndabazi ko tutuye mu bihe bibi ndangwe tuzumvite ndamyenda ndamakaye yambandu y'amavunja wanzigiramo n'amamesa kugira gakire imbaraga amavunja twatewe n'umwanda bakomeza basaba inzego z'ubuyobozi ko bafashwa bagatuzwa heza kandi ibibazo byabo ngo nibikajye bibi byabo mu mudugudu gusa icyo twasaba kugira ngo ayo mavunja acike mushobora kudukorera ubuvugizi mwamara kudukorera ubuvugizi mukajya murahora muvuga ati hariya dufite abantu bahora bagwara iyo ndwara y'amavunja mwewe mushobora kubibaza uko mushobora kureba ko mwabikora icyifuzo nuko inzego zo hejuru zajya zimanuka zikareba inzego zo hasi
kuko inzego zo hasi hari kindi zijya zirengeraho zigaharanira inyungu zabo ziziharanire inyungu z'abaturage bo hasi. Kuri iki kibazo ku murongo wa telefoni twavugishije Evariste Nzabahimana, umunyabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Cyanzarwe, atubwira ko ari mushya muri uyu murenge wa Cyanzarwe, ariko ko hari amazu yari yubatswe azatanga ibisubizo kuri iki kibazo. Reka iki kibazo ntabwo ndakimenya, ndi mushya, ariko hari amazu twatwubatse uyu mwaka 22, ubu tugiye kubaka amazu 58 ko tuvugura andi 32. Urumva ko bamwe muri abo ngabo nyine bafite ibisubizo, gusa ariko muri abo ngabo barimo ndabizi ko barimo, ariko sinzi niba ari bose barimo. Ibyiza biri imbere, urumva dufite amazu 58 uyu mwaka mu ngengo y'imari turi bukorere, kandi urumva ko bamwe barimo mu bushobozi buke, rero umurenge tugenda tubona, tugenda rwose tubaha ibisubizo. Yakomeje avuga ko hazakorwa ibishoboka byose amakuru yose akamenyekana y'ibibazo byaba biri mu baturage, ndetse no gukorana n'inzego zose kuva mu mudugudu ibibazo byagaragajwe bigashakirwa umuti. Jean-Vie Kamanzi, PTN TV, Kare ka Rubavu, mu Ntara y'Uburengerazuba bw'u Rwanda. Dukomeje n'andi makuru twabateguriye, reka tuyakomeze mu Ntara y'Iburasirazuba mu Karere ka Gatsibo. Umukecuru witwa Konsore uyutuye mu Murenge wa Rugarama, Akagari ka Remera, we n'abaturanyi be bari gutabaza. Inyuma yaho uyu mukecuru inzabamo ngo yenda kumugwaho, nyamara arijwe ijuru n'ubuyobozi kumwubakira, ariko kuri ubu amaso akaba yaraheze mu kirere. Reka byinshi kuri inkuru tubaze Umuyange Jean Baptiste. Ni umukecuru utuye mu Karere ka Gatsibo mu Murenge wa Rugarama. Iyi nzu abamo yitegereje neza imbere n'inyuma, ntiwakeka ko ibamo umuntu, gusa wavuga ko atayibamo wenyine, ahubwo ngo yibanamo n'umuhungu we gusa ngo ufite ubumuga bwo mu mutwe, ndetse akanavuga ko uretse kuba yenda kubahirimira, ndetse ngo bakaba bafite n'ubwoba ko ibisimba bishobora kubasangamo bikabagirira nabi, ngo mu gihe cy'imvura bwo ntibabasha no kubona aho bahagarara. Nibamo ndagenda nkabamo nyine, ndagenda nkaryama ahangaha. Nuko nibamo n'umwana n'umwana w'umugwayi wagwaye mu mutwe nyine, nuko adahari. Iyo imvura iguye amazi gaza mu nzu nkabura naho ndyama, kandi yahabana amabuhereza imvura ikagwa mu nzu. Uyu mukecuru kandi avuga ko ngo yagerageje kubaza inzego z'ubuyobozi impamvu wadafashwa kuba yakubakirwa nk'uko abandi bafashwa, ngo bamusubiza ko ngo ikibazo cye bakizi, ngo bakamusaba gutegereza, gusa ngo yarategereje amaso yaheze mu kirere. Baravuga ngo hari ibyo nagiye kunuza kumurenge, dukunda avuga nti kuki ngewe batanyubakira, kandi bazabahora banyandika buri munsi ngo ndubakirwa, nuko ntibanyubakire. Nuko avuga ngo amabati ngo garahari ngo bazanyubakira, gategereza nuko me nuko nkaba ntibanyubakire, ngo gahita undi gahita. Nuko nabasaba kugira ngo banyubakire akazu ko kubamo, niyo yaba amabati 10 bakamfasha. Abaturanyi be nabo bavuga ko uyu mukecuru abayeho kuri mana mfasha, dore ko asa nk'uwibera hanze. Iyi nzu nyine mubona utubona nakigenda, usibye nk'amihengekero ni nko kwifashisha, naho ubundi wabona ko abaraye hanze n'icyaza cyamwinjirana kikamugeraho, ameze nk'uwibera hanze. Ndetse urabona wabasha kuyikoramo isuku ukabona aho wihengeka cyangwa urashyira uburiri, ubu si inzoka ije ntiyakwinjiramo ikamujya. Aba hanze n'ubundi kubera ko urabona namwe murabireba, ahari nta rugi, abanamo n'umuhungu we w'umurwayi wo mu mutwe. Aba hanze n'ubundi ubu buryo abayeho, rero n'ubundi yabaga hari uguca inshuro. Muri uko guca inshuro kwe rero ubwo afite n'akaguru hano ahora arwaye, noneho ubu ariho kubw'Imana. Mu gushaka kumenya icyo ubuyobozi bw'uyu murenge wa Rugarama buvuga ku mibereho y'uyu mukecuru udafite aho arambika umusaya, twagerageje kuvugisha umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge ku murongo wa telefone, gusa ntibyadukundiye, dore ko ikibazo cy'uyu mukecuru kinagarukaho n'inzego z'ibanze zirimo n'ubuyobozi bw'uyu mudugudu atuyemo, aho nabo bemeza ko bari bazi ko uyu mukecuru ari ku rutonde rw'abagomba kubakirwa, ariko bakaba batazi impamvu atubakiwe. Yari muri gahunda yo kuzubakirwa mu zindi nzego tumubarije, baratubwira bati rero uwo muntu koko turamwumvise banamuzirikane, ahubwo gusa ubufasha bushobora gutinda ariko azafashwa. Muri ko batubwira
Ubwo hari cyatangazwa n'inzego z'ubuyobozi mu kuramira ubuzima bw'uyu mukecuru, iyi nkuru twazayigarukaho, dore kuretse kuba hangayikishijwe n'iyi nzi ishobora kumugwira, uyu mukecuru ntagira n'ubwiherero ndetse n'imibereho witegereje uko abayeho ubona ko bigoranye, cyane ko avuga ko no kugira ngo abashe kuba yabona icyo ashyira mu nda bisaba kwiyambaza abagira neza ndetse n'abaturanyi. Umuyange Jean Baptiste, BTN TV, mu karere ka Gatsibo. Naho mu murenge wa Remera ni mu karere ka Gasabo hano mu mujyi wa Kigali hakomeje kugaragara ubusinzi bukabije ndetse n'urugomo, bamwe mu bahatuye bagasaba ko ubuyobozi bwakemura iki kibazo cy'umutekano muke. Inkuru irambuye na Ndahiro Valence Papi. Mandusha ko mukobwa uri muri karakabare wakobeswe ari hehe ikanye kakabare rimwe. Ubusinzi ndengakamere, urugomo rwa hato na hato, ni kimwe mu bihangayikishije abatuye ndetse n'abagenda mu gace kazwi nko mu Gisimenti mu murenge wa Remera. Ibi babitangaje mu gitondo cyo kuri uyu wa gatanu, ubwo umwe mu bakobwa bakekwa ko bakora akazi ko kwicuruza abazwi nk'indaya yakubitwa Givide mu mutwe bakamusatura ndetse ngo bakamukeba n'urwembe mu kwaha, ababikoze ntihagire icyo bakorwaho. Ibi bikimara kuba, aho kugira ngo ajyanwe kwa muganga ngo yakururiwe kamwe muri tubari twari turaha karaye gakora bugakesha, abari hatindikirwa ubundi bakomeza kwicurangira nta kumukorera ubutabazi. Bamwe mu baturage baganiriye natwe badutangarije ko ibi bidakwiye ndetse basaba ko ubuyobozi bwakagombye gukurikirana ikibazo cy'umutekano muke ugaragara muri aka gace. Urubyiruko nyine rugeze isaha rutarata no gufata ingamba. Izihe ngamba zafata? Ingamba nko kuza bakafungisha hakiri kare, bakaza kuba niba baratarafunga nyine. Nsotsara mu gipangu nsanga maravira na marasanga itangira nisura muzi ko yagiye ngo atagira uza akanshyiramo nanjye kare ntabizi. Umanza ushaka umukobwa uri muri karakabare wakobeswe ari hehe ikanye kakabare rimwe? Ntabwo ndaba muri kamera. Kanamugire John, umuyobozi w'umudugudu w'amahoro haherereye utu tubari, ashimangira ko mu busanzwe ikibazo cy'umutekano cyari nta makemwa muri iki Gisimenti ngo ariko ngo ntabyera ngo de by'ukuri byari byaracogoye, ariko nyine ntabyera ngo de abana bacu bamwe barenga ku mabwiriza bagasinda nk'ibi byo musanze aha ngaha, ariko ubundi umutekano ntabwo ari umeze nabi. Yesu ubwo ni abasinzi barwanye kandi abari n'inshuti bibwire ko ari rubanda. Ubwo rero tuzafata ingamba dore ukuntu twakaza umutekano ku buryo ibintu nk'ibi bitazongera kubaho. Ubundi iyo bigeze mu gitondo baba bakwiriye gufunga bakagenda, kandi nicyo cyemezo cya saa saba kizatangira ukwezi gutaha itariki ya mbere, ntabwo cyari cyajya mu bikorwa. Ubwo rero nyuma yaho ubwo kitari cyaza mu bikorwa turakora uko dushoboye dukora umutekano neza, ducunga abana bacu umunsi ku wundi, ijoro ku rindi, bafunge kare, abasinzi batahe kare bajye kuruhuka, hasigaye bizinesi zikomeze nk'uko zisaza. Akomeza avuga ko ikibazo cy'umuco ngo kuri ubu wageraniwe ngo bitewe n'uko abasinda bagakesha bakanateza ikibazo cy'umutekano muke, ngo ahanini usanga ari urubyiruko ngo kandi ruturuka mu miryango y'abifite. Rwose pe rurangiritse biteye ubwoba, kuko abana nibo bazayobora igihugu ejo hazaza. Ariko wareba ukuntu bifata n'ukuntu banywa inzoga ugasanga bataye personalite, nta n'icyo twabakura mu musaruro. Kuri ubwo rero tuzakora uko dushoboye tubagorore, byanze bikunze bazajya ku murongo, kuko n'abana bacu nta handi twabashyira. Abo bana ubushobozi n'amafaranga bayakura he? Icyo kibazo kiri kompleksi, ntabwo nagishobora kugisubiza. Ariko rero uko ndeba narabana bava mu miryango ikomeye, kuko imyambarire, ukuntu basa, n'ukuntu abona kashi ya buri munsi twarabuze amafaranga, bagomba kuba bafite famiye zikomeye bavamo, kuko aya ngaya ntabwo ari amakorano. Ntabwo ushobora gukorera iminsi 30 nguze unywa amasaha 28 ku mushahara wawe. Bafite ahandi bayakura simazi, bafite umurengo. Kubeshya ni bibi mu myaka yanjye, mu busore bwanjye, mu bihugu nagenzemo, uyu mucyo ntabwo nari muzi. Iba ari amajyambere, iba ari amajyanyuma,
ariko ubundi ntabwo wabayeho cyane cyane umuco nyarwanda nta mwana w'umukobwa wambara ubusa nta mwana w'umukobwa umwizoga kumanywa n'uyinyoye ayinywa yihishe kandi akirakabanga kuri ubwo rero umuco uragenda uyoyoka aha haje kugera inzego z'umutekano zirimo umurenge wa Remera ndetse na polisi bafata abasinzi bari bari muri utu tubari barabajyana ndetse na nyiraka kabari atabwa muri yombi mu gihe wakubitswe video wasanzwe muri aka kabari mu cyumba cyari kirimo abandi bagikomeje kunywa nawe yasohowe ajyanwa kwa muganga ibi bibaye mu gihe ibyemezo by'inama y'abaminisitiri berutse gutangaza ko tariki ya mbere z'ukwa cyenda 2023 hazatangira ingamba nshya kutubari aho tuzajya dufunga saa saba z'ijoro mu minsi isanzwe naho kuwa gatanu kuwa gatandatu no ku cyumweru ibizwi nka weekend mu ndimi z'amahanga bagafunga saa munani ibyo abaturage bashimangira ko hadafashwe ingamba zikakaye ibi byemezo bitazubahirizwa BTN TV mu murenge wa Remera mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valensi Papi mu murenge wa Gatenga mu karere ka Kicukiro hano mu mujyi wa Kigali umugabo yahisemo gupakira ibye byose arahukana ngo kubera amazi icyumweru hasaba umugore ko batera akabariro unda akabyanga reka byinshi kuri inkuru tubibaze Jeremy iradukunda ubi ihansanga havutse ibigeragezo byinshi cyane nese ubu ngubu nimba umukunzi ukamushaka ukamutwara ngo uramukeneye umwifuzaho icyo wifuza wowe ubwe ku giti cyawe genda umugabo nagiye gupagaza ubwo urumva gye naza nkahindura aho iki nta kintu nahindura noneho gye nagerageza kugira ngo mvuge nk'umugabo mu rugo nkahinduka ingegera nese nakongera aho iki ngomba guhunga kugira ngo mugire umutekano wanjye Ni nyuma y'icyumweru Musengimana Emmanuel umuturage utuye mu murenge wa Gatenga akagari ka Nyanza mu mudugudu wa Songa ngo aza agasaba umugore we ko bakora ibikorwa by'abashakanye bijyanye no gutera akabariro gusa akamuhakanira uyu mugabo yaje guhita afata umwanzuro wo gufata imyenda mike agashyira mu gikapu agafata akagare ke akagashyira ku mutwe ndetse n'inkweto akazazirika hejuru y'iri gare agahitamo kwigendera ngaho kugira ngo atongane n'umugore ngo bibe byamuviramo ngo kongera gufungwa ngo kuko dore ko n'ubushize yari yafunzwe nyuma y'uko ngo yatse umugore we ko bakora ibijyanye no gutera akabarira kanga bikavamo amakimbirane bakarwana bikarangira afunzwe nk'uko uyu mugabo abitangaza sibyo jewe ubuheruka najadiriye n'umugore baramfunga sibyo ngukuri kwanje kwimbitse sibyo noneho ngize amahirwe asabira imbabazi ndasohoka nge ndi umukozi wa NPD urumva muri uko gusohoka ndabana jyewe nta kintu kizatuma nongera mbangura ukuboko ngumbite umugore wanjye kuko ndamukunda yarambyari urumva so nimba wenda afite agize gutya agakomeza ya makosa yiwe buri kimwe koko twebwe ntago twumvikana kumvikana umugore niwe ufite ijambo noneho rero jyewe nimba naniwe bikaba bincanze mise mfata utwangwica kenda kanjye ngashyize mu gikapu ndangiye mfata n'akagare kajya nubwo kapfa ariko nzashaka ubushobozi ngakoresha mise nkakubita ibitugu ndigendera icyo bwamfashije bwa mbere bwashyize muri gereza none nongera ngegereza njye gukurura isheni hejuru y'umugore afazari njye nafashe icyemezo ndavuga ngo kugira ngo ndwane n'umugore kuko mbona ari byo tutari guhuza kandi noneho ari we ufite uburenganzira muri leta kundusha afazari jyereka jyewe fata utwangushye nigende nimba nafashe utwenda nkadushyira mu gikapu n'ubujiji hansanga havutse ibigeragezo byinshi cyane nese ubu ngubu nimba umukunzi ukamushaka ukamutwara ngo uramukeneye umwifuzaho icyo wifuza wowe ubwe ku giti cyawe genda umugabo nagiye gupagaza ubwo urumva gye naza nkahindura aho iki akomeza yifuza ko yarenganurwa uburenganzira bwe bukaba bwakubahirizwa ngo kuko uyu mugore we akomeje nawe kumuhoza ku nkeke ngo ibi ngibi abifata nk'ihohoterwa umwana n'umwe nta wundi urasaba icyo ubuyobozi rero gihe cyo nasaba ni ukundenganura twese abagabo muri rusange
twese tukumvi bakumva ibibazo byacu kuko hari abarenganywa bakumva uburenganzira bw'abagore ariko twebwe abagabo ntibumvikane ibibazo byacu. BTN yagerageje kuvugisha umugore w'uyu mugabo gusa n'ibyadukundira aryo byatumye duhamagara ubuyobozi bw'akagari ka Nyanza ngo tubabaze niba iki kibazo bakizi, gusa nabyo n'ibyadushobukira kuko uyu muyobozi yarari mu bikorwa bijyanye n'umuganura. Gusa bamwe mu bagabo bavuga ko kumva uburinganire nabi ku ruhande rw'abagore ari byo bituma bagenda bahohoterwa umunsi ku munsi, nyamara ngo bajya no kurega ku buyobozi buba bubegereye ngo nibubahaye agaciro, rimwe na rimwe akaba ari byo bituma abagabo bahunga abagore babo. Uyu mugabo ataye uyu mugore ndetse n'umwana bari bafitanye, ikindi kandi ngo yari afite akazi kamuhemba neza, ngo dore ko uyu mugore yari yamaze no kumushingira iduka ngo mu rwego rwo kureba ko umubano wabo ngo wamera neza, ariko kuri ubu ngubu bikaba byaranze akaba ahisemo guhita yahukana. Yahukanye ku isaa tatu z'ijoro. Ngendi Jeremy Iradukunda, iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali. Jeremy Iradukunda. Nabo bamwe mu baturage batuye mu karere ka Rulindo baravuga ko bafite ikibazo cy'abayobozi b'inzego z'ibanze ngo babakandamiza ntibabakemurire ibibazo byabo. Byinshi kuri inkuru na Remy Ngabonziza. Ni bamwe mu baturage bo mu bice bijye bitandukanye by'igihugu bakomeza kugaragaza ko bagenda bahohoterwa na bamwe mu bayobozi b'inzego z'ibanze biganjemo ba mudugudu ndetse n'abakagari. Bakavuga ko niyo bagerageje kugaragaza iby'iki kibazo cyabo ntacyo gikorwaho nk'uko bamwe mu twaganiriye babidutangarizaga. Turasaba ko rwose pe mwaturenganura nk'abayobozi. Nk'ubu na mudugudu yaravuze ngo n'abaturage bari bahari ngiye abantu bitanga ifuni ngo ubundi ngo bakaburana n'intumbi. Icyo kintu cyarambabaje kugezana n'ubu kugira ngo baze banankingurire n'inzu ari byo bibasa twicaye. Mudugudu yaravuze ngo banyice hari abantu babivugiye haraguri iwanjye. Noneho kubera abayobozi hajemo ibintu by'ikimenyane banga kunyuzuriza amafishi nagombaga kuzurisha, kandi bari basanzwe babizi by'ukuri banga kubyuzuza. Noneho kubera afitanye isano n'uwo muramu wanjye wundi ubwo bagumije kubakingira ikibaba. Ibyo bitari gukorwa ni iki cyeka cyaba kibyisha inyuma? Ikibyisha inyuma ko abayobozi batumva abantu, nge ndumva harimo ruswa. Nta kindi kirimo. Ntabwo yegometse ku butegetsi, ahubwo ni uko yacuruzaga avugana na mutekano. Arangije mutekano aramubwira ati wampaye amafaranga 150,000 ko nzabigusubiza. Aramubwira ati rero nta mafaranga mfite, amafaranga mfite nanje hari icyo nateguye kuyakoresha ntabwo nayaguha. Ubwo rero amaze kuyamwima mutekano yahise avuga ati nta kibazo aragenda. Ubwo amaze kugenda baje kuza kuhura arambwira ati wanyimye amafaranga nta kibazo ariko uzabibona nanje nzaguhima. Ubwo mutekano yaratangiye aramutoteza aramutoteza birangira amufungishije. Umuyobozi w'akagari kacu ka Gasharu yarambwiye ngo nimba nshaka gucuruza ngo arabona ngo mfite imbaraga ngo nshoboye ngo ningende ngo njye gucuruza ngo ku muhanda ngo mve hano gucuruza. Ndamubaza nise kubera icyo uri kunyohereza ku muhanda kandi ahantu ncururiza kubona ari ahantu hanini cyane hafite na pariseri ko nta muntu wari waburaho yicara cyangwa ngo angamirwe kuko nahacururije. Ni ukubera icyo njyana ku muhanda ngo hoya ngo ntabwo nshaka ko wongera gucururiza ahangaha ngo uzagende. Uyu ni umwe mu bayobozi b'inzego z'ibanze ubwo twamubazaga ku kibazo cy'umuturage maze nawe atwuka inabi agira ati ibyo biti rero kubitema ntabwo ari ibyo bihaye naho bahererwa uburenganzira n'itegeko. Ese bafite ibi byangombwa bemerera byo kubitema tugiye kubijyanye n'amabwiriza yo gutema ibiti? Wendi icyo ngicyo ubwacyo bakibaza ni kimwe n'uko na mujyanama ajya guhurusa ngo abanyamakuru sinzi uko yabigenje nawe ubwe yabisaruraga naguhakanire ko atabitemye. Wese yari afite icyangombwa byakunaniye kugikemura uwo mugabo. Niba yumva rero wenda baramuryamiye ukuri inzego zirakurikirana. Hari inzego z'umudugudu, hari akagari, hari umurenge, hari polisi, hari ribu, hari n'urwego rw'igihugu cyangwa inkiko. Abaturage muri kumwe bande, ninjye mfite uburenganzira bwo gutumira abaturage. Gusaba abaturage bagaragaje iby'iki kibazo n'ubundi mu gihe minisiteri y'ubutegetsi bw'igihugu uko bwije n'uko bukeye ihora ivuga ko umuturage ari ku isonga. Gusa ibi bikaba bivugwa ariko ntibibuze umuturage guhohoterwa. Ukaba wakibaza igihe iki kibazo kizakemukira koko kugira ngo umuturage ashobore kuba yajya ku isonga bikakuyobera. Remy Ngabonziza, BTN TV mu mujyi wa Kigali.
Ministri w'uburinganire n'iterambere ry'umuryango Professor Bayisenge Jeannette aratangaza ko ihame ry'uburinganire rireba buri wese na buri rwego kuko hari uburenganzira bwa muntu. Reka byinshi kuri iyi nkuru tubibazi barushimwe bihoyiki Kevin Christian. Ministri w'uburinganire n'iterambere ry'umuryango Professor Bayisenge Jeannette avuga ko ihame ry'uburinganire ritareba umuntu uwo ari we wese urwego n'ikigo icyo ari cyo cyose ngo kuko iyo habayeho ubufatanye ari bwo umusaruro witezwe ugerwaho byoroshye. Ihame ry'uburinganire rireba buri wese kuko ni uburenganzira bwa muntu ya umugore ya umugabo kugira ngo rero bigerweho ntago bireba urwego rumwe bireba buri wese ni icyo nari nabivuzeho ikindi nuko bitareba inzego za leta gusa yaba ari ministeri bishinzwe cyangwa se n'izindi nzego bakora nahubwo bireba yaba ari abikorera yaba ari imiryango itegamiye kuri leta kubera ko iyi imbaraga zihurijwe hamwe nibwo dushobora kubona n'umusaruro. Honorable député Zabiriza Marie Médiatrice atangaza ko hakiri imbogamizi zitandukanye zikibangamiye umuryango zirimo no kuba iri hame ry'uburinganire ritarumbwa neza bityo umugoroba w'umuryango nka gahunda ya leta yo gufasha mu gushakira umuti bimwe mu bibazo bikibangamiye ihame ry'uburinganire ndetse n'iterambere ry'umuryango hakwiriye gutekerezwa uko uyu mugoroba w'imiryango wakongerwamo imbaraga kuko tubona ari mekanizme nziza buriya igihugu cyashyizeho umugoroba w'imiryango kugira ngo dufatanye kureba uko nibura twashaka uko twategura abantu bagashinga ariko tunabaherekeze umugore w'umuryango ntitwumve gusa ngo uzajya umenya bira bibazo byo gukemura amakimbirane. Reka tuhe uko twicaye aha ngaha mu nzego zitandukanye rwose uko twatumiwe dufatanye kureba uburyo umugore w'imiryango wagira imbaraga kandi ukadufasha gukemura cyangwa se gukumira bimwe mu bibazo turimo kubona ahanga. Madame Rose Rwabuhihi n'umuyobozi mukuru w'urwego rw'igihugu rushinzwe kugenzura iyubahirizwa ry'uburinganire n'ubwuzuzanye avuga ko cyane cyane umugore wo mu cyara kibangamiwe n'inzitizi z'imyumvire gusakira izindi nzitizi zirimo no kutamenya ndetse no kudahabwa amakuru bijyanye no kutamenya amategeko ariho uwa Maria Marie Claire akaba komiseri ushinzwe uburezi mu muryango uharanira ukwigira n'agaciro ka Afrika yasabye ko amwe mu mategeko n'uburenganzira by'umwana byashyirwa mu mashuri abana bakabyigishwa. Nisabira nyakubaha ministre ufite mu nshingano umugore n'umukobwa ko yadukorera ubuvugizi byibura aya mategeko akajya ashyirwa mu nteganyanyigisho abana yaba abana b'abakobwa yaba abana b'abahungu byibura bagashobora kuyiga mu mashuri yisumbuye bakaryiga nk'isomo ku buryo tuvuga byibura ngo umwana w'umukobwa urangije amashuri yisumbuye aza amategeko amurengera aza uburenganzira. Ministri Bayisenge avuga ko nubwo hakiri ibyo gukosorwa ariko usanga umugore amaze gutinyuka akaba ari mu ngeri zitandukanye zaba iz'imitegekere y'igihugu ishoramari kandi usanga bari mu ishoramari rinini uburizi n'ahandi ndetse hakaba nishimirwa ko imyumvire igenda ihinduka mu muryango nyarwanda. So tubona rero impinduka usibye no mu byo byiciro bitandukanye no mu myumvire n'imyumvire igenda ihinduka aho sosiyete nyine igenda ibona ko umwana w'umukobwa ashoboye ababyeyi bakabona ko abana bombi bashoboye ntago hakiriho bya bindi byo kuvuga ati niyo amafaranga abaye makeya ndarikira umuhungu umukobwa nagume mu rugo mfashe oya ubona ko imyumvire igenda ihinduka haba ku babyeyi ndetse haba no kuri sosiyete muri rusange. Mu isuzuma ryo gusubiza amaso inyuma harebwa impinduka riherutse gukorwa ryasanze abagore bo mu Rwanda barashyizwe mu nzego zitandukanye zirimo n'izifata ibyemezo aho nko mu nteko ishinga amategeko bari kuri 61% aho muri sena ari 34.6% muri za ministeri ni 45.4% mu bucamanza ni 49.7% mu buyobozi bwo hejuru mu nzego za leta ni 35.15% mu kuyobora intara ni 40% mu kuba abayobozi b'uturere bari kuri 30% naho muri njyanama z'uturere ni 46.1% ni mu gihe mu buyobozi bw'utugari ari 39.8% mu myaka yo hambere wasangaga umugore adafite uburenganzira ku mitungo imwe n'imwe nk'ubutaka iyi myaka 20 isize umugore afite uburenganzira ku butaka harimo n'izungura ryabwo ku kigero cya 50% ibarushimuwe bihoye Kevin Christian BTN TV i Kigali. Arakoze Kevin Christian. Abaturage batuye ndetse n'abakoresha umuhanda uzwi nko Karutanesha ni mu murenge wa Kibungo mu karere ka Ngoma mu ntara y'Iburasirazuba bakomeje gusaba ko uyu muhanda washyirwaho amatara ni nyuma yaho hakomeje kugaragara insoresore z'urubyiruko ngo zihamburira abantu. Reka byinshi kuri iyi nkuru tubibaze Fulgence Mubasha Nkwaya. Mushya uri kubakwa mu kagari ka Gahima ahazwi nko Karutaneshwa mu murenge wa Kibungo abaturage batuye bifuza ko washyirwaho amatara yo ku muhanda kwanyura mu ijoro biba bitaboroheye.
kuko kenshi uyu muhanda urimo insorasore zibambura ibyo bafite cyane cyane telefone aho bahera basaba ko washyirwa haya matara bakabasha kwicungira umutekano umutekano wa mbere ahantu bita kataneshwa n'ahantu hagoye cyane kataneshwa abahindara abamo abajura kwambara telefone ubwo rero turasaba ko uko bagize itegeko kuba baduha umuhanda baduha n'ikindi gitekerezo kuko baduha amatara yo ku muhanda kuko yadufasha cyane kuko ya deje hakagaragara byadufasha cyane kuko nabo barara bagabanuka kusabura no kwicuruteka niyo mpamvu natwe bavuze ngo hari abajura nyine abajura barahari bamena amazu aza kumanywa bakamena amazu zone ikiriko iyo karushaho mu ijoro aho baba yakarusho ubwo rero biba byiza hari amatara kandi hawe umuhanda nyabagendwa umuhanda wa kaburimbo bigaragara ko abajura nabo biyongera cyane indara biringeso hari abantu biringeso hari insore insore ziba ziri aho ngaho zibiringeso byose nta mugabo wakiba ni abasoreso n'insoresore inzererezi ziba ziri aho ngaho nkombe baba barihaye byamaye babo ariko kazi ko gakunda kuba kaboneka nta bari wanyiba ariko hari abo duhura bavuga ngo babashikuje amatelefoni bakaba bavuga gutyo ariko ko umuntu yabegeye akabasha kubahumeza ati akababwira ati biraje bikemuke ku murongo wa telefoni umuyobozi w'akarere ka Ngoma niyo nagira natari agaruka kuri iki kibazo akaba yavuze ko mu gihe uyu muhanda waba usojwe gukorwa harebwa n'uburyo hashyirwaho amatara mu kurushaho kongerera umutekano asaba abaturage gutegereza bihanganye usibye ikibazo cy'ubujura bukorwa n'izisorasore zambura abagenzi telefone muri aka kagari hakaba hari n'ikibazo cy'ubujura bw'imyaka n'amatungo ikikomeje guhangayikisha abatuye Frigence Mubashankwaya BTN TV mu kagari ka Gahima mu murenge wa Kibungo mu karere ka Ngoma aha ni naho dusoreje amakuru twe twabateguriye muri aya masaha reka mashimiye mwese twabanye muri aya makuru shimiye Ferdinand uri ku buhanga bw'ibyuma reka nshimiye kandi ikipe ngari yabateguriye amakuru kugira ngo abagereho gatanu kuri gatanu mwari kumwe nanjye umufasha Fabiola ndabakunda